Hello guys, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza cyane, ibintu ari fresh. Ubu tugiye kureba uburyo wakora za videwo ujya ubona abantu benshi bakunda gukora zikabazamura cyane, cyane cyane abantu baba aribwo bagitangira. Ziriya ni content baheraho zikagira ahantu zibageza. Content mvuga ubwo ni ziriya content ubona abantu bari gukora akantu, ukabona ahamagaye intebe, ukabona iraje ahise ayicaraho. Ziriya content ndabizi neza uko nawe utari uzi ukuntu zikorwa. Nimba uri mushyashya kuri YouTube channel, kanda subscribe kugira ngo uzajye ubona utuntu twose tuzajya dusohora, kandi dusohora umunsi ku wundi, kandi uko dusohora umunsi ku wundi niko dusohora utuntu dushyashya. Tudatinze rero, content yacu niyo izagira ahantu itugeza. Dutangirana na app ya CapCut. CapCut niyo twifashisha iyo dukora iriya gahunda, niyo twifashisha. Uratangira ugakirika kuri CapCut, uhita uza ugakirika hano haba handitse "New project". Kuri "New project" niho ukirika. Wamara gukirika kuri "New project", ukaza ugahitamo videwo urakora. Reka mpitemo iyi ngiyi, ugakanda hano kuri "Add" muri comment. Yego, nkwibutsa ko ubanza ugakora akavidewo gato cyane, ariko reka mbanze mbereke uburyo aka kavidewo nagatangiye. Akavidewo uburyo nagatangiye, dore uko nabanje gutangira. Ni uku nabanje gutangira, wabibonye? Noneho reka duhite dukora ya gahunda yacu ituzanye, ariyo yo gukora content, zarya content zaduteza imbere, natwe tugatangira kurya ku mafaranga ya YouTube. Izo dushaka gukora twebwe ahangaha, nta kindi ukora, uhita uza, wamara kuza ugasa nk'ukirika kuri ya videwo yawe, wamara kuyikirikaho ugascrollinga reverse, dore ngiyi, uhita uyikirikaho, ugategereza ikiloadinga ikagera ku 100. Ariko kugera ku 100 ntabwo bigoranye, ni nk'uwo munota. Urabona uko byamaze kuba rero. Noneho reka duplayinge ya videwo yacu turebe ko imeze. Iyo umaze gusoza step ya mbere rero, iyo ubishaka wongeramo sound effect, ukanda hariya kuri "Audio". Urabona uko maze kuyiputtingamo. Reka noneho dukine turebe ibyo twakoze, turebe nimba bimeze neza. Lakaka. Peace is for the Ahangaha duhita dukuraho watermark, uhita uyikirikaho ukaza ukayideletinga. Ok, kanda subscribe ujye ukomeza kubona videwo nyinshi kandi zigisha. Ukirangiza rero uhita uye exportinga. Lakaka. Peace is for the Jesus.